Yap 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 mwabyumvise kari amamara show time twongeye twagarutse nyine nko maze kubimenyera ko buri wa gatandatu guhera saa 12 kugera ku isaha ya saa moya tuba turimo kwamamara hano kuri BTN TV nge maze kumenyera nitwa Iva Eritier ninge tubana muri amamara show time nongeye nagarutse rero kuri wa gatandatu ku itariki ya 8 ukwezi kwa 8 mwaka w'ibihumbi 2020 urabizi ko buri gihe tuza tukuzaniye udushya buri munsi watugufitiye agashya ariko noneho akuyu munsi ko birarenze ntuje kure ebana ntuhindure channel BTN TV mukanya ndakubwiye ngo ebana nimba ukunda ibintu byo guseka ukunda ibintu bya comedy wowe ntuje kure gusa nagira ukujijisha just narimbibabwiye ko ntari butinde kandi witegarukana n'abatumirwa bacu nabazaniye uyu munsi nizere ko muri tayari kugorora imbavu natinze reka twite twimanushyira ahangaha ndi kumwe n'abagabo murabibona n'abagabo batatu reka batangire batwibwira kugira ngo Uri buryo. Gawo twibwire uri buryo. Okay, my name is Gaston Pacific. Ariko abanzi inshuro nyinshi nitwa Yaka mwana. Ngo Yaka mwana. Yes, ubu cyo nawe natwibwire. Yawe. Baje ku kubabwa ngo ari Rovio. Bakwita de Banyita Eric. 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 Hariko utazajya ngo nijyari ubundi mu bizira ariko Eric cyari ndiri bari kaze igikomeye cyaba ni byari ndi cyakera cyane ndi bavuga ngo Eric cyane utajya mu byari ndije basaza. Ni Eric. Javuye. Eric. Eric. Abenshi bakuzi nkande. Akubustari katare Eric. Nga mahoro. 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 Utanye gukina filimi ya Frank. Frank. Ari rindi zina ari kuduhisha. Witubeshya ari. Ubuye kuba Samusundi. Okay. Menya kuba Samusundi. Ni zina nyine. Yo muri penetesire. Reka dukomeze n'undi mugabo nawe uri iruhande nawe yatwibwira nubwo abenshi nyizera ko nsanzwe mu muzi. Murakoze kongera kutwakira muri studio za Bikia. Ndabakunda cyane nitwa Vidi Frank. Ni Vidi Frank. By'umwihariko ariko kugira ngo Vidi reka bari wowe mperaho. Kugira ngo tubone aba bagabo hano ni wowe wabazanye. Yego. Bimeze gute ubundi muri gupanga iki? Aba bagabo rero nkuko bareba uyu Eric na Yaka ubushize twaganiraga kuri movie muri filime yacu yitwa Ubutumwa Bugufi. Yego. So n'ubu rero aba ni abakinnyi bunganiye babandi muri bamwe babonye ubushize nabona mbega narabarokirise bari muri group rumva ubu ni fire. Ubu warabarokirise ubu ni fire muri filime. Ubwo mukanya uraza kutubwira filime iyo ariyo naho bigeze. Hanyuma Yaka uyu munsi uri kumanagingwa na Vidi Frank. Okay, njyewe. Uyu munsi uri kumanagingwa na Vidi Frank, sibyo? Okay. Ya. Mbere y'uko umanagingwa na Vidi Frank wakoranaga na Asia. Byagenze gute kugira ngo utandukane na Asia? Kuva kwa Asia navuyeyo kubera impamvu zanjye ku giti cyanjye. Ndi kwa Vidi Frank. Ndi gukina mu butumwa bugufi move. Gatarira nayo ikinyemo mwese muranzi. So nari amagambo menshi ntangira uzana komatirira nk'ibigambo niba navuye ahantu nkajya gukorera hano ntacyo bitwaye ahubwo ufite ikibazo azakibaza ndetse ndetse amasezerano yawe na Asia yari yarangiye. Okay, ibyo ngibyo rero nta masezerano nari mfitanye na Asia. Mvangiwe mfitanye amasezerano na Vidi Frank ahubwo abafite komatiri ngo Yaka wabye kwa siya ubwo arahaze niba
yakoranaga urumva ni nawe watumye uza ugaragara cyane muri filime zo mu Rwanda ubundi tubwire kugira ngo gukure mu ntara y'amajyaruguru ibyumba akuzana I Kigali byari byagenze gute so nuko yabonye ndi umutekinisiye yabonye ndi umuhanga niyo mpamvu yaje kunkura mu ntara y'amajyaruguru nk'uko bivuze kandi narakoze muri filime gatari na mwarambonye ndi umwakitere kuri te so nabariya bose twakuranye muri Gatarina iriya filime ya Asia ntabwo banushije cyane kuko nakinnye niko nzakina no kwa Frank murakoze se hari ibivugwa yuko Asia wamunaniye byabari munanire se gute uriya ntabwo ari umubyeyi wanjye twahujwe n'akazi niba ansezereye bajya gukorera ahandi nta kibazo gihari ahubwo bafite ibibazo bazagende babimubaza njye bya Asia ntabwo bindeba njye ndeba ibyanjye full stop bamwita Yaka mwana en tout cas vraiment mine c'est plus ya reka tukomeze kuri Eric ubundi ivunda kandi kazina warutubwiye kavuye he ako kazina kandi warutubwiye kari guhitinga muri iyi minsi na kazina kanje nkuko wavuga ngo uzahabwa abatifimu kubure muri wandoma igisibo kibatigwe kigafata abatifimu amafine ndabyazi kuri tiri ya mutasema natwe kutrerina bizamba tatereje Ubundi batisimu baguhaye ngo kuvuga ngo Samusundi Samusundi ngo kuvuga ngo ndayina za tanyari rizima nyine ngomba kuba narabategwe nyine niryo wabatijwe hanyuma ubanza utubwire ubundi wowe mu rugo ni hehe mu rugo ku icyuti ibutare kugira ngo uvi butare uzi Kigali ubundi bye byagenze gute Ujyango mvurutare jewe inji Kidari ubundi washeka imbajujikash amapyuta gashuta ninde wakuzanye I Kigali ubundi jewe si kutubesha n'imbere y'Imana umuntu bandane yarambwira ati ndi nkwereke umubyeri bacu umubyeri mwiza bita Furati ati agushire muri firindi yibi ati ni kuri twimanda n'imbere y'Imana ishobora byote ati nuturi ati kandi azatubera doce baba bosi bose si byose ubwo nahise mvuga ati ese ko numfata I Kidari ngo bakunda kwirira ubudari ese ubundi bakajyana amatage bakajyana n'amaribundi nkaba ntumizeho abantu ngo ribajye Kidari bajyanire n'amadi mese ndengwera baka none ubungu bigenje kuko genje njagi Kidari ibere y'Imana ishobora byose ubwo nese mvuga ati reka njye tureba ubwo nese mbona uwo muntu fandimye bande nese mbwiye ati reka njye Kidari abakuzanye I Kigali ngo ajyanye I Kidari bamwita Fatifiti. Uye ndubona ryo kirise wahusanzwe kina filime ni Yaka ariko uyu nguyu bwari ubwa mbere kandi ubushize nyirango tuganira nababwiye ko nkunda kurokita abantu badasanzwe bakina mu mafilime uyu rero byaranyoroheraga kuko nta filime yindi yari yarakinyemo so ikindi buriya bafite impano umuntu ashobora kuzikoresha mu buryo nko muri filime kandi babakurikira bakabitaho kwishima rero gukora kubarokita kuba nabafata nuko uyu namubonagamo impano ye y'abantu bakunze noneho ngira n'amakuru yuko Yaka yaratagikorana na Asia ndavuga nuko bimeze kose reka mperereza amakuru kuri Yaka numve niba koko nta muntu afite bari gukorana nawe so
maze kumenya ko nta muntu bari gukorana nawe nkora ibishoboka byose kugira ngo ngere kuri Yaka ko nge nari muzi ari kuwatanga so biba ngombwa baramunzanira ndaza mubwira deal n'abamuzanye dusinya kontra kuko nari maze kumenya ko nana kontra yagiranaga na Asia ubwo rero byahise binyorohera kumuha kontra buriya buri muntu tugiye dufitanye kontra y'umwaka. Ubu mugiye gukorana umwaka wose mfitanye amasezerano y'umwaka. Ntihatagira igihe. Waje mbere? Yego. Niwe waje mbere tariki se buriya tariki ndayibuka ra. Mu kwezi gushize kurangira gutangira hari Yakawe ni vuba ni muri kuno kwezi kwa turire kwambera turi tariki 8 yes nawe twatangiye mu kwa karindwi kurangira okay ni ukuvuga ngo bose nta uruzuza ukwezi ya ibyaribyo byose nubwo kwezi kutaruzura ariko murakorana umaze kubabona baratangiye ama episode ya mbere yarasohotse n'ejo bazakina ubona icyo ubitezeho cyangwa icyatumye ubarukira tuvuga tureka mfata aba bantu dukorane nongera amaraso mashya muri filime yanjye uri kubona kiri kugenda kigerwaho cyangwa wanga mazima amazimwe abantu bahabona ntabwa aho navugiye ko baje nabonye impinduka bitewe kuri channel ya Chiria Rwanda Plus TV aho filime zinyura no kuvuga ngo ayo me episode ahaca narabibonye abantu bariyongereye kandi na viewers abari ba filime bariyongereye kubera kumva ko yari ari muri filime na Yaka na Banikore urumva ko hari impinduka rwose Yaka yes ubundi na watangiye gukina filime gute ubundi ngiye gukina filime mbitangiye vuba nakinye kwasi ya muri Gatarina ariko ndi mu butumwa bugufi bya Frank so nzakomeza ntabwo nzahagarara ngiye kuko iyo wasi yambwiye ngo ugenda ngo uhagaze nzagukenera ngewe ngiye mu rugo ngumaho ngaho gusa. Yakubwiye ko uhagaze kubera iki? Yakubwiye ngo genda uhagaze kubera iki? Ndi discipline ngo ndasakuza mwarabyumvise mwese. Oya ntago abantu bose ntago babyumvise ni mpamvu twagutumiye. Umunyamakuru kamaze ngusubanye. Arambwira ngo ubugiye iwanyu ngo ni ngukenera nzagutumaho. N'umufundi iyo umwimye akazi ndi gukorera hano niko bimeze so I don't have any problem with Asia so ndi kwa Frank ufite ikibazo azakibaze ahashaka Yaka nimba atari ibanga umaze kugira abafana benshi rega ufite abantu benshi bagukurikira ntabwo bindeba ndi kwa Frank niko mbwiye abafana nibashaka bazandike nta n'umufana ngiye nyine nta mufana ukeneye Ongita Yaka hanyuma tubwire imigihe umaze ukorana na Asia ni ikihe cyiza wamubonyeho uvuga uti nubwo twatandukanye ariko byibuze iki kintu yakoraga cyari sawa okay Asia yamfishe neza yagiriye neza ni wabo warankunda ndetse na papa we na mama we ariko kuba twaratandukanye ntacyo bitwaye kubera yuko ni impamvu zanjye ku giti cyane Naravuze tureka nigende is my right kugira uburenganzira bwanjye ngakora ibyo nifuza ku giti cyane ugakora ibyo wifuza kandi uvuga ngo njyewe uzamagarika aho ngaho ngo ugiye iwanyu ubura aho ngaho ningukenera nzaza kugufata ça ce n'est pas possible moi jamais de la vie I have to work every month, every day. Ariko uzini igifaransa n'icyongereza? I don't know French, c'est le problème que j'ai. Kandi uri kunsubiza mu gifaransa? C'est le problème que j'ai, c'est pas le français. Uzi icyongereza gusa? Uzini English, I don't know. You don't know English? Yeah. Yeah, Eric. Yes. Bwambere, ugihagarara imbere ya kamera ngo bagukine muri filime. Wabonye bimeze gute? Ningo kubonetegwa. Ningo kuboneterwa. Kubonetegwa muri nosi. Ti kukubeta n'imbere y'Imana. Ubu ni se ubu bwa kangahe uje kuri televiziyo?
kuri televiziyo y'u Rwanda kuri BTN iba ita BTN kuri BTN rero oya vuga BTN BTN Kirembo BTN Kirembo BTN nego BTN Neto ya mucha okay Betireto nubwa kangahe uje kuri televiziyo irishuro ndabona ari rambere ariko ni irishuro rambere ni irishuro ya mbere ibi ni amashini ndenga ibingibi ni bya mbere mbibone mu bima bade tureba n'imbere y'imana tureba na duke ubusuko ni wanyu butari bari kukureba ibyo birananta imbere y'imana uturi t'imana urafite ukwireba n'imbere y'imana Nese Eric ukuntu uvuga ndatumva hari abantu bazi ko ari ibintu wigirisha cyita ni turufa n'imbere y'Imana isho barabyoza nitiva kugisa ta mama niko na hagoreka nubyire wa nuturi wa mudabo cyo tutubesha n'imbere isho barabyoza sibyo isho barabyoza Jangan imbere di mana itu jangan imbere pun ni reba kuri terjepitnya juga ni ni reba kita kuri imbere ni kuri kita kuri ini kita kuri. Gaus. Jangan anda jangan imbere itu supaya jod. Umpa gaus tu zaman beri ku kure. Dapat suruh tanim imbere itu supaya jod. Imana yang ni itu. Ia tu remit antus ya kuri nasi itu supaya jod. Kuri nasi ada ni. Numpa ni sini tu panu fakuta niti goni doni. Baba de feri tasir, ada dua filem beredi isu parap jote, tu je tu tu mana tu tuane, mesti nak filem ya peti wanji, forati, lu turi ti mana imperios, mesti. Ubundi, mesti filem butung awo gofi uchiniye herold, uchiniye herold. Di ni aku bodo. Uchiniye herold, uchina uhe mnganya mesti filem. Imnya mburi umnyanda. Ucina uhe mwanya muri iyi myanda dinahoro uri ari mahoro dinahoro uri mahoro bari kukubaza role nyine mahoro abakora iki muri film ubukiniye fite mabo ufite mabo nyo mucyundira oya yakakura migufero kugira ngo mucyundira ndeba ko haru wajya kujusha kushuraturu kuna databunyo nawe damuri boro yibe ndeba yuko mabunyo haru wajya kushuraturu yaka gukinana na Eric ubundi murahuza fresh ewa antukwa vema yewe iyo mujama Samusundi Nimari Samusara, nimari Samukyaka. Yemi na furahi sana gukinana nawe mu butumwa bugufi. Umutipe nidukomeza gukinana mu butumwa bugufi. Abantu bazaryoherwa bazasika. Kandi icyo nzi tuzabaryohereza museke, mufurahi, mwishime, mufurahi sana na tena sana. Wowe ukiniye herore mu butumwa bugufi. Okay, njyewe wanyishe uko ushaka nyenda kina to every place. Ya Vidi. Yes. Utumwa bugufi bigeze kuri episode ya kangahe? 21. 21. Yego. Umuntu utarayireba ubu wamubwira iki? Utarayireba? Namubwira kujya kuri channel yacu ya YouTube, Rwanda Paparazzi TV, agakanda subscribe, none yagatangira none yakareba ima episode yose. Kubera iki none hayagomba kuyireba? Impamvu agomba kuyireba. Eh. Ikintu cy'ambere buriya iyo utangiye igice ukagwamo muri 20 ushobora kumenya filimi uko yari iryoshye iriya filimi ifite ubutumwa icyo ni icyambere ugomba kuyirebera no kuvuga ngo usobanure ubutumwa bugufi no gushaka kwereka abantu ibintu bibi ibintu byiza n'ibibi telefone zikora noneho iyo uyikurikiranye ugenda ureba uduce twinshi telefone ibyo zigenda zikora ziteranya abantu zihuza abantu nk'ubu yaka namuhaye umukobwa bakundana muri role namuhaye bakundana ariko ni imiguruko afuwa yakabonye icyuki uramubwiye naramukunze twakinye ubukomedi nka tugaye gutya duseka n'umutaraka bizu umva mina furayi sana umva furayi sana umuntu w'umukobwa yagukubisa akabizu bavuze
urabona ko urukundo vraiment kanini magi uzahita ufatiraho se ari ngombwa turi gukina ariko biba ngombwa naramutandikana nge wamutambikana namukishimusa mu kuko urabona mu bebe yatangiye kugukubita bizu kigaragara cyo bagukubita nese ubundi yaka ubundi muzima busanzwe maze kuba umustari ufite umukunzi Oke bakunze ufite ni benshi nawe Oya yeah, ndavuga pana abafana ndavuga abakunzi w'umukobwa So umukunzi w'umukobwa ufite benshi Ufite benshi ariko nta numwe nize Ufite abakobwa y'igihumbi mbese kumba kunda Ariko nta numwe nize muri rusi Ubwo bose babyumve ko buri kubabeshya nyine Niyenda mbawe ndabakunda nahura ndamukunda ni benshi cyane kuri isi urabona hari abakobwa benshi kuri isi batandukanye ndetse n'abagore b'abapfakazi njye kwanze nifungira ibima wikundira ibima mama bintu byabyaye none kimwe gifite nk'abana batatu tutagira umugabo Ewa niyongezwe bana. Mina pana rasio batekina ma. Tunakura mu zuri tukinjira mushuka. Ngiye mu gitaro. Ubwita yaka. Ubundi yaka. Hari abantu abantu bumva story yawe nyine tu y'ukuntu wari ugiye kujya muri Amerika. Kubera iki ubundi wasigaye? Oke urabona ko indege bazirekuye ejo nangu ejo bundi bazamamagara nshimu bazaguhamagara ucomoke ubutegereje ko baguhamagara njye nawe nasinze bikaze tunacunga ubundi byagenze gute tubwira ko gasenari ukuntu byagenze kuko byari bigeze ku munota wanjye ariko ntago wabisobanuriye kuri televiziyo ntago wabisobanuriye kuri BTN twari tugeze kuri finale kwa mugangandi badutere inshinge bakadukingira bakaduha ibinini bya danje EOM Integration Organization for Migration aho niho narwaniye n'abayobozi ba EOM bahita bamfata nk'umusazi nari nanywe redi warage esheshatu ibyuma ibicamutema nasaze siriyasi noneho abaganga bamenye urabona umuniga yasaze bahita banjyana indira karayezi Ngeze indera inzoga zimva aranyura namaze afite umwe so nibirebire nzabigusobanura mfite umwanya inshuti none si kuki utayisuva ku nzoga ngo uvuge ati dore zimbujije kurira indege icyo nkubwiye cyo inzoga sinzazireka sinanabishobora nubwo wabinera mushinge ngo mve ku cupa no muri Amerika nzazinywa ahubwo ngo niho ziba ziryoshye niba haba ibyuma biryoshye redore Ewe wazawisi Wari kuvuga icyamutima ndi warage za ngufu Ubundi Bari Genda Nzagenda siko urasoje Warasoje Kandi babonye uri muzima Warage se bintu wayi Nanasubira iwacu muri Congo Si wowe naturutse se Iwanyu ni muri Congo burya Navukiye muri Congo ntabwo nabikubwiye se Aya ntabwo ngiye wabimbwiye ngiye se ngiye no si ubwa mbere tuganiriye kuri televiziyo Muri Congo mu refugee Nose waruzi ngo ndumyerwa Je suis refugié congolais Ntabwo warubizi se Ntabwo ngiye narimbizi Njye ndi impunzi yaturutse muri Congo nabisobanukiriwe neza moi je ne suis pas rwandais utegereje kujya muri Amerika fije kongole ndi kubwira no mu gifaransa no mu cyongereza I'm refugee from DRC utegereje kujya muri Amerika I'm waiting ya Eric taram nawe unywa agacupa se ajya tu agacuta se kri yari nk'ubu kimba nimwere agacupa ni nk'ubu iki kuri wowe Ni uturiti ima. Ni ukasi chechane wari kabo. Yewe. Uwo munsi Yesu kukubeshe. Hari ahantu bashije kujya. Kuvuga ngo ugiye gusenda. Bavuga ngo reka dusenge. Barashengera. Ariko si kukubeshe n'imbere y'Imana. Ishobora byose. Ati. Nadasa ni turisi tu wacu. Turatereka uyu mukiri cy'itubacu
tubashije kugukira imbere y'uyu mukiriki tubaye umwaje kandi mucyundana kandi muhe n'umugisha mwiza abaje kugutorera no kukumvira ajyagenda n'umwijuru kandi no mukiriki ajyabahe ajyahabye n'igina ryabagera arajye narababwira ati ati n'uturuti imana ati ndabyemere ndangize natoje cyane acagara barimo kwimerera idage bakumukende ati nanjye nimumpe nkubite kandi nimpe gukikwa ibyaha byanjye wari uvuye gukizwa baraguha nawe uhita ukubitaho gera ahantu ku tabari bati nimunyihere nishyiremo umukende shyiramo umukende ndimwe Yaka kimwe mu mpamvu zatumye itandukana na Asia harimo kuvuga kuri indiscipline ariko bya avuga ko byaturukaga ku nzoga ubu urumva nta mpungenge ufite ko byo bizagutandukanya na vidi ikividi ndutandukana tuzatandukana nuko natandukanye n'abandi bose oya ariko ubugomba kureba ku masezerano mufitanye uri gushaka kunshyira mu byo nashaka njye ndi kukubaza ndutandukana tuzatandukana nuko natandukanye n'abandi bose gusa ibindi bikumbaza ni ibi what is the problem ubu ntabwo uzita ku masezerano amasezerano nzakurikiza ninanirwa nzamubwira ko unaniwe ikibazo kirihe ya turi kugana ku musozo rero w'ikiganiro ndabona abantu banyereje ubutumwa ni benshi cyane ntabwo nabusoma bose ngo burangize hari n'abari kumpamagara ariko igihe cyose n'uturiti imana ndagukorera igihe cyose uzamukorera igihe cyose nureba n'igihe kijyanye hajyanye ubaca n'agacuranga vidi turi kugana ku musozo ni ubuhe butumwa ufitiye abakunzi ba filime nyarwanda by'umwihariko nyine wenda abakunzi baba bagabo babiri warokirise muri filime yawe Icyo nabwira abadukurikirana kuri BTN hano kanya kandi mwakoze kuba mwana twakiriye again anababwira ko bakomeza gushishikara kureba filime nyarwanda ziri ku rwego rurimo kuba rwiza ikindi nakongeraho nuko ibyo uko bazireba nuko batunenga nuko bashima biratunyura bakomeze badukurikire bajye kuri Rwanda Paparazzi TV bakande subscribe then barebe Eric hamwe na Yaka na team yose uko turi abantu 13 Yaka turi gusoza ijambo rimwe ku bafana ba ok ndashimira Bansi tuvugira aka kantu ka Antuka vraiment mina fry. Antuka vraiment mina fry sana. Ukorana na vid Frank. Yabanye ni basambuna muri ubutumwa bugufi by Frank. Abandi rero bankunda n'abanyanga mwese you are welcome. We are going to see the move. Don't stop. Turacyakomeza. Yeah. Eric. Taram. Se suza abantu babiri tugende. Ari rompiro. Tunda cyane. Kunda cyane. Inange. Ibi. Ufirate wawe se kare. Ukabita muso. Firate bagi. Ya, Inange Ferivan. Seriwa. Ari rompi. Nange. Dufira paka muri Amerika mu Faransa mu Jodereva muri Amerika isi rose dufanya tujye bakire mu pilotiti niti ati nimba imyanda yose yabuze reka nifate ku matine yawe yo muzi gende igucya Yes, mwakoze cyane, mwese abadukurikiye. Ubutumwa mwohereje ni bwinshi ndabubona ngiye kubusoma, ndabunyuramo ubwo bukenera ndabusikiriza abagabo bagende babasubiza. Mwakoze cyane kudukurikira, mwakoze cyane kubana natwe. Ndizera ko mwasetse mwishimye. So amamara short time nakagaruka naho ku wa gatatu w'icyumweru gitaha. Mwakoze cyane. Mukomeze mukurikira ibiganiro bya BTN TV. Mbararikira ko gukurikira n'ikiganiro kigiye gukurikira.
kudushyigikira dore ko ari kimwe mu bishobora gutuma umenya uburyo wabona amafaranga hamwe na Mike Karango ndetse na Coach Albi. Mwakoze cyane kubana natwe muri Amamara Showtime.